yaba abana n'umugabo we se cyangwa se yibana nta mugabo afite, noneho umugabo agata urugo agasanga umugore ni kandi bavuga ngo umugore runaka yatwaye umugabo w'abandi. Ngo yaba ari inzererezi. Uwo ni inzererezi, uwo ni ihene, ni impene. Si byo rero. Oya ntabwo inzererezi arega ni yayindi itagira hiba kandi uwo ngo waba abonye ahaba. Ariko mu buryo yari abivuzemo ni ukuvuga. Oya ariko. Ushobora kumbwira ibarizwa. Ariko kabisa. Ubwo se ushobora kumbwira tuvuge gisa afite umugore nkaza nkamutwara gutyo gusa pe atari mayibobo yaba ari mayibobo arega reka nkubwire twese turi abantu si byo hari igihe umugore uba ufite utamwishimiye gute se wowe nta kuntu waba utamwishimiye waramushatse nyine banza unyumve ibyo ngiye kugusobanurira hari igihe waba ufite umugore hari igihe ufite umugore cyangwa se simvuze kutamwishimira hari igihe waba hari ukuntu bavuga ngo umugore hari ukuguharara si byo noneho agahararo kashira agaharara undi bafitanye n'abana cyane rwose arega abashaka no kumenya umugore runaka nawe uko ameze rwose umugore runaka namuzana atanakamushyira mu rugo azahita muta nawe kari namuzamuye none se serive reka nkubwire umuntu umugabo ugiye mu rugo rw'abandi ntago wavuga ngo agiye kubwo kuzerera cyangwa iki arega n'abagore mwana mu rugari akabakurikira abagore bararuga wanjye mwumpe ijambo abagore bararuga katwumve ijambo ni ukuvuga buriya umugore cyangwa se umugore ubana n'umugabo reka mba ariko ariyo mvugo nkoresha mwarimu ubanye neza warangiza ukabona umugore atangiye kuguhararukwa urumva umugore cyangwa umugabo akagufata nabi mu buryo bwose umugore cyangwa umugabo nyine umugore yabanaga ubana n'umugabo umugore agatangira gufata nabi umugabo akabona uko yamufataga ntago ariko akimufata ukabona yaramuhaze agatangira kumusuzugura muri rusange ukabona yuko nta yindi mibanire myiza gifitanye nawe iyo abashije kubona undi muntu umwereka ko amwitayeho cyangwa se akamuha keya yakwibuka ko iyo atashye we nta mahoro abona ari insuzugurwa ahita yumva bya byishimo yari afite yongeye kubibona agahita agenda agata wa mugore we umugore ushaka kubaka ntabwo yarinda wenda ntabwo yabura kwita ku mugabo wiwe ese keri harimo ababikora rero abagabo bagira ingeso zabo wahamagaye ntuza jaki ari hano maki wamubwira kumva jaki namuhamagaye araje abagore bo uhakana ngo ntabwo baroga namuhamagaye araje agiye kujoyininga murabizi se njyewe ariko simvuga izina ry'umuntu si byo nzi umugore ufite umugabo akagenda akigira kunywa inzoga urumva umugabo usa atazinywa agataha umugabo arakijijwe arasenga
noneho akagenda kanywa inzoga uwo nguwo abonye undi muntu umuhakeye ukeka ko atagenda Amelia stop nakwigendera da aha sha umva kandi noneho icyongeyeho murumva gisa yego afite ikindi kigabo bacamatanye kimurya yego cyamara kumurya bakanywa bakarya agataha agenda ahita ajya kuryama ubwo si inshingano zo kuzuza ibyo yakabaye akorera urugo n'umuryango urumva bikora oya twebwe twaturi kuvuga mu bagabo ntabwo abenshi abagore benshi kweri ntabwo babikora kweri kuko ngo wapayutse ngena ndi kuvuga ku mugabo abagabo nabo bikora cyane kurenza abagabo cyane mana yanjye nari ntanze kajya ntabwo nama kurevi kore ariko hari nabo babona bo Jackie yaje muri gukorerwa by'ibyo bigatuma agenda kamena Jackie muri comment kubera kisa muri comment aje hanga nyine bamuzamura sa nezamura ninde wakoze group station ndiye ntabwo mbi gisa gisa n'abagore shiramo uwo mukobwa ariko ako kazina nabera nawe imwe yarananiye rwose gusa n'abagore oya Oya seri akazini njye numva ari keza umva uko Oya reka ngo gisa n'abagore oh my god ugire wengera seri request ya posting ngo azaguca mande Aya tanga rero ngiye ari gisu yanci nzaguca mande aremereye umva se bwira Jackie yongera kore request nsanze muri nuza nahurimo Amelia please stop no good ariko imakre makre umva tumaze kuvugana aravuze ngo ari gukora request ariko ntabwo muri kumwakira Oya bwa mbere nabibonye nagiye kumwakira nsanga vuya eh